kudasanzwe umenye na bene ako kageni nyine aho na mahoro nuko nandi kubona utuje ndavuga ngo reka nje nguganize yenda basanzwe nganira nawe ni karibu rero dore nanga twimwe aba de aba kugerejo ucara hasi iyo no bumaze nabara basi wabo bari oreza mafaranga kuri noni mera ndakwinginze Iyo no bumaze nabara basi wabo bari oreza mafaranga kuri noni mera ndakwinginze we Ame no ndo se ro ta ro ndiko Ndaje ndikemere kusheta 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 ndikemere Ndiye mtu wa watu. Umwanya wakwe kuko nibaza bibera muri uru. Kana ko binyore nago binyoreye pe. Umarekereza umuko washyushye wagira ngo hari niba byagende kibite. None usike imera nk'umuntu wasinze wanyenzo ganyinshi mutamba. Naho wari ukomeye. Uremere ngo wasinze ibintu birimo. Po naho wari wari ukomeye kuko ibintu bibera muri urugo rwawe. Yewe ari je bibaye. Naba naye anirutse no kumusoze nara nasaze rwose. Nushobora kuzabikurizamo mwanga. Mu mutwe ukazarwara imitsi. Cyangwa nkanirukanka ku musozi. Ariko biranashoboka ko buri muntu wese agira umusaraba we mu muri hangane. Ariko mama mahora akakwicira ubuzima bw'iteka rero mama Diane. Hari ibintu nakubwiye. Ni ibiki se kandi po? Ko nawe uhora nkuru umuti? Oya wigira ubwo ntabwo ari ibintu biteye ubwoba. Nyine mu minsi yashize naje hano. Ko nari mvuye nyine gushakisha Diane. Hanyuma? Ngo ngeze gutya. Saka siri naryama hanyuma umuntu wa Joy ndabinze kuko naraje ariko amahirwe nagize naje nsanga nyine Joy ngo ari kitagiye kumurebera ku Rwanda cyo kuma arangatira amakuru ushaka kukubwira ndabwira izo makuru namaze gute ariko nyine abanza kumbwira ubuzima bwe arambwira ngo ko yarashatse mbese hari ikibazo wabigizemo niba yarashatse nyirumva nabanje kugira impungenge ndavuga neza umwana gushaba ari yaba ari bya bintu bizi cyane yabeshye ngo aratwite ndabizi ndavugana umuntu tudaherukana mperuka kera ngira ngo mperuka cyane yaza mu cyaro nyine gihe yaza kukureba nyine urumva avuye mu cyaro ntabwo mwongeye kubona reka ntabwo namubonye ajanga ndavuga ni amakuru agiye kumana iyo cyangwa ni bwa buryo bwa bundi bwa bafite bwo kuguma baza abantu reka abantu ndavuga ni cyakora yenda nta muntu wasuzugura icyo atarumva ntega amatwi hanyuma se akubwira iki arambwira ati ribura mukuru wanjye hari ibintu abibwiye byerekeranye na Diane ngo nimaze kumubwira aho Diane uko bimeze uko mu rugo tumeze ntabwo ni Diane twaramubuze ntabwo ni ndetse ubu ngubu ndeba aha ngaha mvuye gushakisha nsigaye nibera mu rugo mbese n'akazi singaherukaho arambwira ati ribura bigira impungenge hari ibintu byo amaze kumbwira byerekeranye na Diane ambwiraho ibintu byinshi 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 arambwira ati we iturize ye gukomeza ushakisha ariko nanjye hari icyo ngiye gukora nzaguhamagara yo ariko ntisuze ko Serena burya ari umwana mwiza ni umwana mwiza ariko po
sibona kubwiraga vuga ngo buri gihe ninjira gafataje cyo mwizo sambira ngo ngo ndamushyiraho ibyaha ngo ngo ntahahuriye nabyo reka nkubwire ubona urumva ko bifitanye nta kintu cyaba mu rugo ujatakize ni nawe ubyihisha inyuma rwose erega ndamuzira mugore ariko ribuka mpa mu cyaro nzi Kigali Diane yararwanye urabyibuka ibyo yambare urabyibuka nta kintu rushobora jo burese na mukena kari urutega niyo nasanga ahantu bamuniga cyakora bwo nshobora guta kugira ngo bamurekure kugira ngo yenda umva amaraso ntaze yabazwa ariko ntabwo namurenganurije na kugira ngo cyo ntabyazi nta nakimwe ubwo si cyabantu jo ataze niki cyobwo ko ari we uba wabyitambitsemo kugira ngo ibyo byose bibi mama Diane urugamba nyine nawe urarubona uzajye unyihangana bimwe na bimwe nakora neza ubwo rero mukayi kanya gashize arampamagaye arayi kuko yari yambwiye ati wowe sinakubwira ibintu byose hano urabona hano ntabwo twisanzuye kandi koko byaragaragaraga ko umuntu ari kwanga cyane kiriya kintu ry'umugore riri hanze bishobora kuza intungwe kumvamo akantu aho yabyo ahora yumviriza nuko rero arambwiye ati uzashaka umwanya se duhure tuganire nkubwire n'ibindi byinshi birenze kuri ibyo none mukanya arampamagaye niyo mpamvu ushyize telefoni ku murongo agasona usi kumenyerewe wari uguhamagaye po oya mukanya tumaze kuvugana mbwira ngo duhurire ahantu ambwire ubwo rero ngiye kugenda urabona nkambaye agasengeri nyamashyirimo akenda ngende murebe mpindure nambare imyenda ngende murebe tuvugane numve ayo makuru ama po urabona ko Serene nubwo ntuze uriya Serene nubwo avukana na Jo ntabwo umutima ari umwe byabura hari aho Serene agerageza muri uyu muntu utinyutse kukubwira gutyo n'ibindi ashobora kubikubwira urumva ahubwo agerageza ukoresha uko ushoboye kose unyari kubonane nawe rero impamvu nguhamagaye nkajya ngo ngusabe imbabazi atumye avuga ati imbabazi ziki imbabazi z'uko ejo bundi nakubwiye nabi ariko nabitewe n'umushinga nawe ukuntu winjiye umfata ntabwo ari kwakamfashe Joy nyine birumvikana nanjye nayo ni kwihangana kubera ko Diane urabizi ko niwe mwana afite wenyine si byo kandi urabizi ko nibyabanje kuba bwa mbere byose byari intandaro buriya rero nanjye nta kwihangana nabashije kugira kubera ko nyine numvaga nako nta kwihangana nagira nibyo birumvikana ariko ibintu byose bibaye kuri Diane ntabwo ariko mba mbifite mu bushake ntabwo mba mbifite mu ruhare pe kandi ndakubwiza ukuri ko ibintu byabaye kuri Diane nta naho muriye na sinzi niyo biva niyo bijya uko wabyumvishe nanjye niko nabyumvishe uravugisha ukuri koko nta na gato bizi mama Diane nta na gato yambizeho pe kandi urabizi ko joye ikintu nkiziho nyihakana aho nkagira ngo nkakemera ariko pe nta kintu na gito yambizeho si byo naho ubundi pe nagusabaga imbabazi erega ubu ninjye mu kazana uri hano no ninjye mu kazana mukuru wa kananyu bashye nk'umukazana mutoya so unye ko umwana wanjye afite asa na Paul nyine birumvikana barasa sibyo ahubwo hari ikindi kintu ndaga kukubwira ariko Paul sindakimubwira ubu ngubu mu minsi iri imbere urabona umwuzukuru wa kabiri uvuze ngo iki Jo urabona umwuzukuru wa kabiri wowe njyewe Joy ubu ndatwite inda ya Paul nubwo ubona nyine hano haba undi mugore ahubwo nagira ngo umumbwirire Paul umugira inama umva amenye ubwenge nk'umuntu w'umugabo nese ubundi ubu manage hari ibintu ndeba nange bikandenga nyine ahubwo ndumiwe ubwo nete se ngwinda yakabiri ntabwo bishoboka gute se nese ntafite undi mugore nese ko amufiterega nange ndi umugore we ahubwo umugira inama ni gute yemera kuryamana nanjye kandi afite undi mugore ibyo bintu bibaho none se Jo ni gute nshobora kumubwira namubwira ngo ikize umugire inama rero yirukana uriya mugore ninjye wamushakiye se ahubwo kuko ntabwo nzakomeza kubyihanganira pe hari igihe kizagera kuba ndi umwana narabaye umwana mwiza nkabirambika ariko njye numva nta burenganzira afite bwo kuba narimubwira ngo narekuriya mugore kuko bajya gushakana sinari impari nese uwo maherezo azaba yahe kandi ntibyanashoboka Jo umwana uramufite ariko iyo ndumva bidashoboka gute se mu nzu imwe abagore babiri bibaho se abagore babiri barara mu byumba bitandukanye nyine bakora kibeta akaza kuryamana na njye ndumva binyobeda njye ndumva nta nicyo kuvuga afite aho ngaho rwose ndumva birenze ubwonko bwanjye gusa ndamwicaza muganirize umva umugire inama Paul niyo kwirukana umugore se nge areba ukuntu abigenze nawe n'umuntu w'umugabo kare ko no Paul nawe niba ari byo koko Paul nawe yaba yaranasaze
aho kumenya umva sinzi nimba sigaye wagira ngo nta bwenge akigira Paul kwanzi ko yari umugabo wihagazeho kera ibintu noneho asigaye akura ni ibiki ndumva nanjye birenze ubwo sinzi ikintu ngo nagusubiza simbizi yego sinabifatira umwanzuro sinzi ko kuyenda niba ari byo cyangwa niba atari byo kuko niba ubizi igihe ntabyo nzi ntumwite inda ya kabiri ugiye kubona kuzukuru kaka ka kabiri noneho ni agahungu ko kazaba ari agahungu ubwo ari iki ko ari umuhungu reka ibyo dusabye imana n'ibyiduha mbere wari wayisabye iki mbere kuko mbere yari umwana wa mbere urabyumva hati umwana wese uzama nzamwakira impanuro ubwo rero ndayisaba umuhungu ariko byo urabivuga mbona wishimye ntese nishima mbigenze gute mama dia njye rero ntabwo nishimye kubera iki se kuko ntumwite se cyangwa erega ibyo ni ibibazo bikomeye kandi sinzi niba utabyumva wowe ntese ko byabaye icyabaye ugomba kucyakira erega mama dia reka nkubwize ukuri pe njye Joy Joy uzi wa kera ntabwo ari we Joy wowe kugerageza ntabwo tuzi neza niba biri bukunde sibyo ariko uko byagenda kose tugomba gukora ibishoboka byose tugatabara Diane akeka cyane rwose ndabikeneye uyu muhungu urebe ibyo aribyo byose abanzi ndabizi neza ko abanzi sibyo reka tumuhamagare turebe ko yaza anatuma umpagaze yawe uzi neza ko araza naho arahaza kuko bariya bakunda amafaranga naho arahaza arahaza kuko ngiye mukuru wanjye yambwiye neza ko uwo muhungu ari mu bafatanyije n'abandi kumushimira natugera aho nko koneka rwa yabonetse aramudu jere karenwe jere ariko kandi ku nani nani bari ngo gatatu na kane gatatu na kane mirongo inani na karindwi na karindwi mirongo itatu n'umunani n'umunani zavugisha kuko ngenda ubwo bari bamuvugisha kuko ngewe Halo? Ni shobora kuba utamenye ariko twigeze guhura uje kwishyuza mukuru wanjye ngo ha telefone n'amafaranga mu cyo wabunibuka okay ah so rero nari ngufitiye ikiraka nyine ni umuntu nshaka n'ubundi ko umfatira kandi arimo amafaranga menshi cyane nacyo kandi uramutse uje aka kanya nahita nguha na avance kuko icyo kiraka gihagaze mu 500 naba nguhaye 250 magaze kuri cya gishanga sinzi niba ukizi bahingamo ibigori wambukiranyije kuri wa aho ngaho rero banguka nyine tuvugane kuko n'amafaranga ubu ndayafite sawa araje rero tugiye kuba twihishe tubona ko tuje byaba ari byiza kuko aje agasanga turi batatu twegeranye cyaba ari ikibazo yahita dukeka data ni kuri aho mubonye ni kwameze urumva ariko ikintu cyambabaje ni ukubona yarakoreze papa ibintu bimeze kuriya akatwibagirwa naho yatwibagiwe uriya mugore uzi binankorera papa bageze mu rugo bari batashye ndamubaze baza bateruye mama ese mama yabaye iki uramugaragaye ngo reka ngo kugira ngo reka ngo kuvuga ngo ibintu byinshi ngo papa ngo uretse aruhuke mu mutwe nkaragire ubwo naje gushaka uburyo mbaza papa akajya ambwira ati wowe urambaza iki ko twabatoraguye ikintu mbaza nyoko n'uwahe uri kumbaza
akambaza ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ntabwo wabyumva cyangwa umwana akubise igisubizo kirambye ngiye gushaka igisubizo cy'iki kibazo uranyemereye tibo ndabyumva Sheri tuza rero sikare ntuje kuko ndabona mutangiye kumpimuka mama baronyumvira ibyo nakoze ngiye kubirukana mu nzu yanjye urabirukana ubajyane he urabirukana ubajyane umva nawe mujyane oya uri umushyitsi hano uri mushiki wanjye ndakubaha sibyo ariko uri umushyitsi ntutegeka mu rugo rwanjye se kugira kumva niho nabahaye ngo babe kugira ngo bagire umutekano mbakuye ku muhanda inshuti yanjye mushiki wanjye nimba birimo nawe kandi ho nasubize wabakunze uyu mwana akaba ari gakurya ubwo afite ibimuriza mama w'ikibazo afite ubwo afite ibimuriza yewe baba wibwira kunsindira aba bantu twumvikane mo gakeye oya ndabizi neza icyo byawe ndabizi neza mama uhagaze nicyo cyakuzanye nicyo cyakuzanye sinzi impamvu iki kintu gihakana mba mbasohora nawe mujyane ntaho tujye icyo mpa nawe ni umuntu waba tega neza se cyangwa bigusige mu maso nta n'isoni wowe ugura amakara ahangaha ubwire ibyo nyuka azajya nkorera nibyo nange nzajya gukorera akubita nkukubita ku mwese ngima icyo azajya akora cyose nzajya nkigukorera n'ubundi papa akanyihakana ngo twebwe ngara dufashe ngo turi abana afashe gute kandi turi aba ndi umwana we ye ibibwiye ntabwo nabivamo ntabwo nzabishobora nuka uzorutujyana ndavuze ngo musohoke ibi byose mugire ngo musohoke mwakire musohoke musohoke mugire vuba vuba dore ibi bigenda byanjye byose ni imyanda ahangaha kuko mbona mudasohoka bite byanjye kuko mbona mutabyuka ngo musohoke ariko njye hari ibintu mbona ubundi muri mu mitwaro imbere yanjye mwebwe muri imisaraba mugire vuba ndavuze ngo mugire vuba musohoke mu nzu mugire vuba musohoke aka ni ko kanya mbonye nk'abasohoye kano kanya iyo ngirwago ni nyoko usayaza niriya nzererezi ngo ni muri ako kazi wanyu ndavuga ngo musohoke ndavuga ngo musohoke ndavuga ngo musohoke ndavuga ngo musohoke ndavuga ngo ugerageza ntukangirise semeya ntukangirise semeya nkumva ngiye kuruka wumve neza